Ubwo ibintu byo gukomeza gutegereza wagisi uri kubona biravamo iki? Gufata icyizere cyawe cyose ukakimurunda hejuru, urizi ko nta n'ikintu yigirira, byo urabiyobewe. Reka nanjye nari nabibaze, ndavuga ngo ndamufatirana umukobwa ahari. Mbese nafatiranye wagisi umukobwa yamusuye, urumva yazahaha ryari? Ubu ibintu arimo we n'uriya mukobwa uri kubona barabirangiza sangahe? Tumutegereze. Mutegereze. Nisonze inzara iri kunyica. Bigenze bite? Ko utari gutanga amafaranga yo guhaha umushyitsi wawe ararya iki? Uriya mushyitsi? Uriya mukobwa wicaye muri salo. Washaka kuvuga ko wagiye gukora massage hano se? Abakobwa bose baje hano ni abawe bo muri massage. Ndakwiye ko ugiye mfite umushyitsi hano. Ahubwo se kutajya kwakira umushyitsi wawe? Hano ngiye bindeba. Garuka hano. Ariko se bisamo imbaraga se? Nazo zazoneka. Reka tuve ku by'umushyitsi. Sibyo? Umushyitsi reka tubimo. Ngaho haha. Haha ibyacu tugomba kurya hano. Mbahahire. Mushaka kurumwihara nanjye ndaza kuzana hariya. Wagize ute? Ndaza kuzana hariya aho nagiye.